agakingirizo njye ntabwo nagakoresha sida bahinduye nk'indi ndwara nk'izindi ngo reka ntabwo kica. Iyo baza kunganiriza ku bijyanye n'ukwezi k'umugore ntabwo ntari kubasha gutwanira rwose. Umuntu wese afite uburenganzira bwo kubona amakuru ku buzima bw'imyororokere. Hitamo ni ikiganiro kigufasha kugira amahitamo meza ku buzima bw'imyororokere. Hitamo isoko y'amakuru yizewe ku buzima bw'imyororokere. Ikiganiro Hitamo mukigezwaho ku bufatanye n'umuryango nyarwanda utari uwa leta Raison des Femmes ndetse n'umuryango w'abanyakanada Lami. Ndagusuje aho dukurikiye muri kano kanya nguhaye ikaze mu kiganiro Hitamo kigufasha kubona amakuru yuzuye kandi yizewe ajyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Amakuru yizewe, amahitamo meza. Inda zitifuzwa ziterwa abangavu zikomeje kwiyongera umwaka ku wundi. Nk'ubu imibare y'ubushakashatsi bwa 7 ku mibereho n'ubuzima Demographic and Health Survey DHS ya 7 bukorwa n'ikigo cy'igihugu kibarurisha imibare mu Rwanda bugaragaza ko inda ziterwa abangavu bari hagati y'imyaka 15 na 19 ziyongereho 3% mu myaka 5 ishize, aho zavuye kuri 5% muri 2020 zigera ku 8% muri 2025. None se hakorwa iki ngo izinda ziterwa abangavu zigabanuke? Ababyeyi se bafite izihe nshingano muri urwo rugendo? Ni gute se abangavu n'ingimbi bakwiye gukoresha neza imbuga nkoranyambaga nka kimwe mu bitiza umurindi zinda zitifuzwa? Bakabaye kuba hari ibyo ureba ukamenya ngo umwana wanjye areba ibimeze gutya ku buryo atazajya ajya mu nguni zose z'ibyo ashaka, ahubwo ukamwigisha no gukoresha izo mbuga nkoranyambaga biga ibijyanye n'ibyo wowe ubwawe bagira n'isoni zo kukubaza. Uwo ni Bazarama Marie Michelle, umukozi ushinzwe imibereho myiza mu muryango utari uwa leta Raison des Femmes, niwe tugiye kubana muri iki kiganiro. Njye kiguteguriye nkaba ngiye no kukikugezaho, nitwe Innocent Habumugisha, Mr Buzima. Nguhaye ikaze. Ikiganiro Hitamo ni buri wa kane saa 11:45 za nimugoroba kuri Radio DC. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi, aho tugiye kuganira ku cyakorwa kugira ngo inda zitifuzwa ziterwa abangavu zishobore kugabanuka. Mbere yo gutangira ariko reka nkumenyeshe ko wifuza amakuru yuzuye kandi yizewe ajyanye n'ubuzima bw'imyororokere, wahamagara umurongo wa telefone utishyuzwa 811 no kuvuga 8011 w'umuryango Raison des Femmes ukabona amakuru. Ubuzima bw'imyororokere, Amakuru yizewe, amahitamo nyayo. Twakiriye rero Bazarama Marie Michelle, umukozi ushinzwe imibereho myiza mu muryango Raison des Femmes. Impamvu ahanini zikunze gutera ko habaho gutera abangavu inda zitifuzwa bikubiye mu bintu byinshi bitandukanye nk'uko tugenda tubibwirwa n'abatewe inda. Ikigarukwaho cyane ni ikijyanye n'ubushomeri ndetse n'ubukene, ariko nanone ugasanga habaho kuba abangavu bamwe batabasha kwakira ubuzima imiryango yabo ibayemo, bityo bigatuma ababashije kubashukisha amafaranga cyangwa ibindi bintu bakeneye mu buzima bwabo bwa buri munsi babasha kuba babatera inda mu buryo butari bwateganyijwe. Ikindi gikomeye rero gikunze kubaho ni ukutagira amakuru ahagije kandi yizewe ku buzima bw'imyororokere. Ahangaha amakuru yizewe akaba yahera kuba mu muryango ndetse no mu miryango itandukanye yaba iya leta n'indi ifatanya na leta, kuko niryo shingiro ry'ubuzima. Ubwo rero abenshi baba bafite amakuru atariyo, cyane cyane ashingiye kuri bagenzi babo ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Hari uburyo rero abangavu n'ingimbi bakunze gukoresha imbuga nkoranyambaga mu buryo butaboneye, ku byo baba barebaho mu buryo butaboneye by'urukozasoni, za filime pornographique n'ibindi bitandukanye. Ikindi gikomeye ni ikijyanye n'igitutu cy'urungano. Igitutu cy'urungano mu ndimi z'amahanga dukunda kuvuga ko ari peer pressure. Ugasanga kubera imyaka baba bagezemo n'imihindukire y'umubiri wabo barashaka kwemeza bagenzi babo. Akaba yajya gukora imibonano mpuzabitsina atari uko we yabifasheho umwanzuro, ahubwo by'umwihariko ari uko ashaka kugira ngo kuko na mugenzi we afite umu boyfriend cyangwa umu girlfriend, kuko babikoze gutya nawe agashaka kumva yuko agomba kujya gukora iyo mibonano mpuzabitsina idakingiye, agakuramo iyo nda itateganyijwe itifuzwa, ndetse akaba yakwandura n'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, kuko ibyo byose birajyana. Ikindi gikomeye rero ku gitutu cy'urungano, urebye ni inshuti aba yahisemo, ariko nanone bigaterwa n'uburyo yarezwe n'uburyo yakuze mu muryango bamwitaho bamuhaye amakuru, kuko aramutse arutekereza ku ngaruka yazagira ntabwo yakabaye yishora muri ubwo buryo bworoshye bitewe n'ibyo ngibyo yabonye. Bivuga ngo aya makuru twavuze ko atangirira mu muryango, aho ngaho naho aba yarahaburiye mu byiciro byose bitandukanye by'imyaka. Ikindi gikunda gutera abangavu kuba basama inda zitifuzwa gishingiye ku gukoresha ibiyobyabwenge. Aha harimo inzoga n'ibindi biyobyabwenge bitandukanye,
nabwo kandi bigaragaruka bikagira bihurira n'iki gitutu cy'urungano, hatangira unywaho gakeya. Rero iyo umuntu atakibashije kuba yakontorora cyangwa se kuba yafata ibyemezo bihamye biyobowe n'ubwenge bwe butakiri ku murongo, icyo gihe ashobora kuba yakwisanga ari muri izo ngaruka zo gusama inda itifuzwa. Ikindi kandi gikomeye cyane ni ikijyanye n'amakimbirane yo mu muryango. Imiryango myinshi iri mu makimbirane ntabwo ibasha kuba yaha umwanya umwana cyangwa ngo imwiteho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Icyo gihe rero bituma abangavu benshi n'ingimbi bakunze kuhangirikira, bityo bakajya gushaka umuntu wabasha kubakemurira ibibazo cyangwa babasha kubaha ubundi bujyanama bo badafite, bikaba byabaviramo kuba batana gutyo atari bo bari babiteganyije, ahubwo ari uko batabashije kwitabwaho mu muryango. Hari nyinshi ariko izo ngizo nizo z'ingenzi muri rusange. Biri kugenda bigaruka mu muryango, makimbirane mu muryango, amakuru mu muryango. Twavuga ko ababyeyi bafite izihe nshingano mu gufasha aba bana b'abangavu kuba batakwishora muri ibyo bibazo bibakururira gutwita inda batifuza? Murakoze cyane. Ababyeyi ni inkingi ya mwamba mu gufasha aba bangavu, ariko nimvuga abangavu ntabwo ndi bubavuge bonyine, abangavu n'ingimbi. Kuko hari n'ingimbi zitera inda nazo. Yego. Kandi nabyo bigomba kuba bibafiteho ingaruka zihariye. Zimwe mu nshingano zikomeye rero z'ababyeyi mu kurera abana babo neza ni ukubaha amakuru kandi yizewe ku buzima bw'imyororokere kugira ngo batazagwa muri uwo mutego. Nk'uko umuryango nawugarutseho niryo pfundo, ndetse n'ingaruka zije nubwo ziza gukora cyane ku mwangavu watwise, ariko bikora no ku muryango muri rusange. Na bwa bukene tuvuga yuko bushobora gutera abangavu kuba nk'impamvu zo kugira ngo babe basama inda zitifujwe, burongera bukoka mu muryango kuko haba hiyongereyemo undi mwana ugomba kurerwa kandi n'undi mwana, ugasanga rero ababyeyi bakwiye gukumira hakiri kare. Uku gukumira rero icyo ababyeyi basabwa ni ukuganira n'abana babo. Mu muco nyarwanda hari uburyo umubyeyi aganira n'umwana we, ugasanga ari kumwereka aho amakosa ari gusa. Icyiza rero gukura umuganiriza, umwereka ibihari, ukamwereka n'ingaruka zo gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye, ukamushishikariza kwifata, bakumva ko mbere na mbere kugira ngo basame izi nda zitifuzwa, kuko bakabaha n'ingero zo mu baturanyi, bakabereka yuko ari uko baba bakoze iyo mibonano mpuzabitsina. Ababyeyi rero nibave mu myumvire yuko bumva ko abana babo ari abamarayika, ari abatagatifu, babigishe kwifatira icyemezo gihamye kandi cyizewe n'aho baherereye. Atari ukuza ngo ahita amubwira ati nakubonanye n'umuhungu, amubwira mukankamira, ahubwo namugira inshuti, amwiyegereze, agenda amuha amakuru ajyanye n'ikigero agiye agezemo. Ikindi kintu, kuganira nabo harimo no kubaha inama ndetse no kubaha umurongo ngenderwaho. Uwo murongo ngenderwaho rero ntabwo ari ukuvuga ngo ni amategeko akakaye gusa, urataha izi saha uragira uti yego, nabyo ni byiza, ariko nibabiganire n'abana babo, bafate ingamba bazifatire hamwe kugira ngo nabo babahe ibitekerezo byabo ntibibe nk'amategeko. Ikindi no kubasha gukurikirana imyitwarire y'abana babo. Ahangaha muri ubu buzima bwa none abantu babyuka bajya gushakisha no kumuha ibimutungira umubiri, ariko ukibagirwa ko agukeneye mu bundi buryo. Nubwo wamuhaye ishuri nabo ni abandi barezi pe, ariko wowe nk'umubyeyi mukwiye kuganira ukamenya se ku ishuri yiriwe ate, ukajya ujya no ku ishuri kubaza kugira ngo ugende umenye imyitwarire ye, ubone aho ubasha gutangirira. Ikindi gikomeye rero ni ugushyigikira abana babo, haba mu buryo bw'ubushobozi bw'ibyo bakeneye. Birashoboka yuko wenda udafite ubushobozi bukomeye bwinshi cyane bwatuma ubonera umwana wawe ibyo ashaka byose, ariko mwicaze umwereke icyo ufite, noneho umuganirize, umwereke yuko n'ikindi hari igihe uzabasha kukibona, ariko ntibibe ngombwa yuko umukankamira cyangwa se umubwizi nabi kuko atabashije kubona icyo kintu, kuko nutakimuha azagishaka mu bundi buryo, mu zindi nzira zitaboneye. Ndetse aho badafite amakuru bagerageze bahamagare na Raison des Femmes ku murongo wayo 811 cyangwa se biyambaze n'abandi bantu babihugukiyemo babafasha kubasha kubaganiriza mu buryo buboneye ku byiciro byabo by'ubuzima. Ubuzima bw'imyororokere, amakuru yizewe, amahitamo nyayo. Turacyari mu kiganiro cyatuhitamo cyo kuri uyu munsi, ikiganiro kigufasha kugira amahitamo meza ku buzima bw'imyororokere. Turacyaganira ku cyakorwa kugira ngo inda zitifuzwa ziterwa abangavu zishobore kugabanuka. Imbuga nkoranyambaga ni hamwe mu abangavu n'ingimbi bakura amakuru. Ni amakuru ashobora kuba meza cyangwa se akaba yanabashora mu bishuko bibaviramo na zanda zitifuzwa.
none se ababyeyi bafashe bate abo bangavu n'ingimbi gukoresha neza imbuga nkoranyambaga? Turacyaganira na Bazarama Marie Michel, umukozi ushinzwe imibereho myiza mu muryango utari uwa leta Réseau des Femmes. Ubundi imbuga nkoranyambaga zifite uruhare runini mu buzima bw'abangavu n'ingimbi. Abenshi twumva nk'ababyeyi yuko niba nagiye mu kazi kandi wenda nkeneye kumenya amakuru yo mu rugo, umwana muha telefone, kandi telefone smartphone ngira ngo buri kimwe cyose kiba kirimo. Rero ntutekereze kumva yuko ese iyi telefone koko niyo kuza kunyitabiraho gusa, ese arareba ibiboneye. Icyo ngicyo ababyeyi nabo bakwiye kugitekerezaho. Ntabwo ari ukuvuga ko imbuga nkoranyambaga ari mbi mu buryo buri rusange, ariko nibura zagakwiye gukoreshwa mu buryo bubeneye, ari byo ababyeyi bakabaye bagiramo uruhare, bakamenya ngo ese umwana wanjye areba ibiki, hari ibigomba kubamwo n'ibitagomba kubamo. Bakabaye kuba hari ibyo ureba ukamenya ngo umwana wanjye areba ibimeze gutya, ku buryo atazajya ajya mu nguni zose z'ibyo ashaka, ahubwo ukamwigisha no gukoresha izo mbuga nkoranyambaga, biga ibijyanye n'ibyo wowe ubwawe bagira n'isoni zo kukubaza, cyangwa se kuba babwirwa na bagenzi babo bakabeshyuza ayo makuru atari cyane cyane ku buzima bw'imyororokere. Abantu benshi bakunze kubigirira amatsiko. Ikindi, hari igihe uzasanga umwana we yahinduye imyitwarire abiterwa n'abantu yahuye nabo ku mbuga nkoranyambaga. Rimwe na rimwe hari abahakura ubucuti runaka. Iyo uganira n'umwana wawe rero ubasha kumenya byinshi kuri aka kwezi wenda nabonye inshuti nakuye kuri Facebook byagenze gutya na gutya. Icyo gihe umenya aho utangirira, ukabasha kumwigisha ububi bwo kuba wajya ku mbuga nkoranyambaga ugendereye ibintu bitari byiza, cyangwa se byagushora mu byatuma ushobora no kuba wasama inda itifuzwa. Ahubwo bakabasha kuba bafata icyemezo, ndetse bakabasha kwereka abana babo aho bagomba kugarukira mu buryo bwo gukoresha ikoranabuhanga, ku buryo n'ikindi gihe nagira n'indi telefone akagira n'aho ayikura, ariko azajya yibuka ati mama cyangwa papa cyangwa abandeberera bambwiye iki ngiki kandi gishobora kunyubaka, cyane cyane baganisha ku ngaruka zizababaho. Ari naho haza na biriya bya human trafficking, kuba babakorera n'ibijyanye n'ihohotera rishingiye ku gitsina n'ibindi, mu buryo batari bateganyije, bo bumvaga ari utuntu bihishanyije twiza. Mu gusoza rero, nasaba cyane cyane abangavu kwirinda ibikorwa bibi bibashora, ndetse bikaba byabaviramo n'inda zitifuzwa. Sintunga agatoki abangavu gusa, ahubwo n'ingimbi, kuko ingaruka ni nyinshi kandi ntabwo abo bangavu baba biteye inda. Ubwo rero turasabwa twese kuba maso, ndetse ababyeyi by'umwihariko bakita ku burere bw'abana babo, bakibanda ku kibanze. Ikibanze ni ukubabonera iby'ibanze bakeneye, ariko no kubigisha ubuzima bw'imyororokere ni kimwe mu by'ibanze bakwiye kwibandaho. Ikindi rero ni ukusaba yuko abagize ibyago byo kuba baratwaye inda zitifuzwa, no gukangurira umuryango nyarwanda muri rusange kutabaha cyangwa ngo baheze cyangwa ngo baha akato, kuko mu gihe bongeye bakigishwa nk'uko twabonye impamvu zibitera, bakagaruka ku murongo, bongera bakaba abari babereye u Rwanda, bazagira n'ingo zabo nazo zigatera imbere. Bityo rero igisabwa ni ukubaba bugufi, tukarinda ubuzima bwabo bwo mu mutwe, ahubwo bakazaba abahamya b'abandi barumuna babo n'abandi baturanye, mu rwego rwo kubakangurira no barebera no ku ngaruka bahuye nazo, mu rwego rwo kwirinda inda zitifuzwa z'abangavu. Murakoze. Ubuzima bw'imyororokere, amakuru yizewe, amahitamo nyayo. Nibyo rero bijyanye n'ikiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Ariko niba wifuza gusobanukirwa biruseho kuri iyi ngingo ndetse n'andi makuru ku buzima bw'imyororokere, ndagushishikariza guhamagara umurongo wa telefone utishyuzwa 811 w'umuryango Réseau des Femmes. Hari abakozi biteguye kukwakira na yombi. Ubuzima bw'imyororokere, amakuru yizewe, amahitamo nyayo. Uyu ni umusozo w'ikiganiro cyacu hitamo cyo kuri uyu munsi. Ndagushimiwe twabanye, kandi nizere ko wungutse ubumenyi buzagufasha kugira amahitamo meza ku buzima bw'imyororokere. Amakuru yizewe, amahitamo meza. Njye wagutegura iki kiganiro nkabana nakikugejejeho, nitwa Innocent Habumugisha, Mr Buzima. Mugire ubuzima buzima. Agakingirizo nge ntabwo nagakoresha. Sida bahinduye nk'indi ndwara nk'izindi, ngo reka ntago kica. Iyo baza kunganiriza ku bijyanye no kwezi k'umugore, ntabwo ntari kubasha gutwanira rwose. Umuntu wese afite uburenganzira bwo kubona amakuru ku buzima bw'imyororokere. Hitamo ni ikiganiro kigufasha kugira amahitamo meza ku buzima bw'imyororokere. Hitamo, isoko y'amakuru yizewe ku buzima bw'imyororokere. Ikiganiro Hitamo mukigezwaho ku bufatanye n'umuryango nyarwanda utari uwa leta Réseau des Femmes, ndetse n'umuryango w'abanyakanada Lami.